Tariki ya 15 Nyakanga umwaka wa 2024 ni umunsi wo kuvugurura igihango. Mazi minsi ntekereza igihango. Igihango dufitanye n'inkotanyi. Naje gusanga yatabiza marere. Ubuzima ubu buba bwarazimye. Muri genocide yakorewe abatutsi. Mu bihugu byinshi birimo n'ibyiyita intangarugero muri demokarasi, iyo hasigaye nk'umwaka wose ngo habe amatora, cyane cyane ayo umukuru w'igihugu, usanga imitima ihagaze. Ndetse bamwe baramaze kubika impamba izabafasha guhunga. Nta kindi rero baba batinya. Baba bafite impungenge ko amatora azarangwa n'imvururu, amaraso akameneka. Kandi ni nako bikunze kugenda. Kenshi abaturage ntibumvikana ku watowe, maze bakegura intwaro ye zabiza gakondo ndetse n'izigezweho. Inkota nyinge nasanze ari ubuzima. Inkota nyinge nasanze ari ukubaho. Izamarere nzirikanaho mwadukuye. Inyiturano yanyu nk'ubu yabihe. Mu Rwanda rero ho siko bimeze. Mu gihe hasigaye iminsi ibarirwa ku ntoki ngo habe amatora rusange, aya bagize inteko ishinga amategeko n'aya perezida wa repubulika, abaturage barumva ahubwo uwo munsi w'ubukwe ubatindiye. Ku banyarwanda benshi si itariki y'amatora, ahubwo ni umunsi w'ibirori byo kuvugurura igihango bafitanye na Paul Kagame. Bahaye ikivugo cy'intore zirusha intambwe. Icyari gihangayikishije kwari ukwibaza niba umugabo w'ibigwi Paul Kagame azemera gukomeza inshingano. Ubu imitima iri mu gitereko nyuma yaho tariki ya 9 Werurwe 2024 yemereye guhamya isezerano ryo gukomeza kuyobora Abanyarwanda mu rugendo rwo kubaka u Rwanda rutubereye twese. Erega si amatora nk'ayo twumva ahandi, bimwe byo gusimburana ku ntebe by'umuhango. Ibi bamwe bitiranya na demokarasi, kabone niyo rubanda rwaba ruzi neza ko rutoye udashoboye. Si bimwe byo gutora ubwoko, idini cyangwa karere, hagatsinda bitewe n'ubwinshi bw'abayobye. Aba ntibatinda kubona ko bibeshye, ko batoye izuru cyangwa inkomoko aho gutora ibitekerezo byubaka. Nyuma y'amacakubiri yanavuyemo genocide yakorewe Abatutsi, Abanyarwanda twahinduye imyumvire. Ubu amahitamo yacu arasobanutse. Tuyoborwa n'utugaragarije ko inyungu zacu zisumba kure ize bwite. Duhitamo urajwe ishinga no kunga Abanyarwanda. Wahisemo gukorera mu mucyo, washyize imbere umutekano wacu, waduhaye agaciro w'imvugo yabaye ingiro. Uwo rero ni Paul Kagame wadushubijije abone ijambo. Ngiyimpamvu ntabyita amatora kuko hatoranya abagorwa n'amahitamo. Twisuko uduhaye byose turamusanganywa. Kuki twagerageza abandi ejo ugasanga baranaturumbiye, kandi dufite watweretse ko mu miyoborere hadashakisha. Rero tariki ya 15 Nyakanga si umunsi w'impaka. Ni umunsi ahubwo wayamakaniza igira iti Kagame Paul wa mbere ya kabando. Tuzavugurira igihango Paul Kagame akomeze ahangamure ibidukoma mu nkokora. Natwe tuzashimangira isezerano ko tutazamutetereza mu kubaka u Rwanda rutera ishema abaruhekeye, rugatera ishyari abaruhekenyera amenyo. Kagame Paul wa mbere ya kabando, bikorwa byawe bya mbere ya kabando, agaki akabando.
Ku itariki ya 7 Mata umwaka wa 2023 nyakuba Perezida Kagame Paul Perezida w'umuryango FPR Inkotanyi yaravuze ngo isomo rikomeye igihugu cyacu kize ni uguhindura ibibazo byacu amahirwe kandi tugakoresha bike dufite kugira ngo tugere kuri byinshi nta kintu abanyarwanda tudashobora gutsinda binyuze mu bumwe bwacu gukunda umurimo unoze no kwihanganira ibyo duhura nabyo byose uri imana yaduhaye amahirwe nk'ayasaya bose umura banyarwanda turabizi Paul Kagame turi kumwe nawe thank you Kagame urakoze thank you Kagame urashoboye thank you Kagame uyobore thank you Kagame urashoboye Muri iyi myaka 7 ishize u Rwanda rwagize ku bikorwa byinshi bishimishije mu byiciro bine byubakiyeho gahunda za leta ari byo ubukungu imibereho myiza y'abaturage imiyoborere myiza n'ubutabera ibi byose byagezweho bishingiye ku migabo n'imigambi by'umuryango FPR Inkotanyi utigeze utezukaho kandi wakomeje kuba ku isonga mu guharanira ko ibyo bikorwa byagerwaho Muri iyi myaka rero itanu itaha 2024 kugeza 2029 umuryango FPR Inkotanyi urifuza ko u Rwanda rukomeza gukataza mu iterambere kandi rizamura imibereho myiza y'abaturage ku buryo igihugu cyacu kizarushaho kwihutisha iterambere ry'ubukungu rirambye rigera kuri buri munyarwanda wese rishingiye ku ishoramari ku bumenyi no ku mutungo kamere kandi hifashishijwe ikoranabuhanga rigezweho ibyo bizashoboka Kuko umuryango FPR Inkotanyi ugamije kugira umunyarwanda ufite ubuzima bwiza ubumenyi n'ubushobozi bwo kwiteza imbere no guteza imbere igihugu cye mu muryango utekanye kandi urangwa n'indangagaciro z'umuco w'u Rwanda nk'uko ari ihame umuryango FPR Inkotanyi uzakomeza kubaka igihugu kigendera ku mategeko kizira ruswa n'akarengane kizira ihohotera rikorerwa abagore abana n'urubyiruko gifite imiyoborere idaheza kandi ishingiye ku muturage gifite inzego zishoboye zitanga serivisi zinoze kandi zihutisha iterambere bityo rero umuryango FPR Inkotanyi uzakomeza kubakira ku migabo n'imigambi yawo kugira ngo ugeze ku banyarwanda iterambere ryihuse kandi rirambye hazibandwa kandi kugira umunyarwanda ushoboye kandi ufite icyizere cyo kubaho kandi urangwa n'umuco wo kwihesha agaciro kwigira no gusigasira ibyagezweho FPR Inkotanyi ziti tugira igihugu gitekanye gikungahaye cy'abaturage babayeho neza ubumwe demokarasi n'amajyambere